Ingwa, emerente ya shingwa. Muvoma yemera ko buri wese avuga icyo atekereza cyagirira rubanda nyamwisha kamaro. Niyo mpamvu yihatiye guhugura abagize inzego zayo. Birusheho kuburikira umunyamabanga mukuru wa Muvoma Bonaventure Habimana arasoza ihugurwa ry'abagize komite za serire zo muri komine Huye Ibutare. Mwe abagize komite za serire mwari musanzwe mukora ariko mwitirana wa mwana kandi mujarajazwa no kutagira programi hamye y'imikorere yanyu.